mazi ya jibu kwera ko abari amasuka no uyabonamo utuntu ni jibu ubwo birangiye nanone turongera turwara gripe twese ako tukaje tubona nyina harimo n'imyanda aba n'abaturage mu mujyi wa Kigali baravuga ko iyo banywa amazi bakoresha y'uruganda rwa Jibu kuri bariko baravuga ko aya mazi yo bayanyweye abatera ibicurane abandi ngo basanga muducanga ibi byose bikaba ari bimwe mu bibateye impungenge amazi ya Jibu kubera ko abari amasuka no uyabona mutuntu nyine urumva hagati aho uwo yunywa ubona handitseho Jibu ntabwo ubuze ngo ni umureko baretse cyangwa se ukayanywa ariko ntabwo ubuyabona ko akeye nk'uko amazi agakwiye kuba akeye n'utuntu tuba tuzamukamo nyine ariko ni ukuvuga ngo buri iriya myanda iba muri ariya amazi ntabwo wamenya ngo iyo myanda yaturutse kuko baba yakuye mu ijerekani ureba ntabwo ubuzi nimba ari uyacuruza wiyongereyemo ntubuzi nimba ari yaturutse mu ruganda mbere narayakoreshaga ubwo bire birangiye ntangiye kuyakoresha numva ndwaye gripe turongera turayagura bwa kabiri ni Jibu ubwo birangiye nanone turongera turwara gripe twese ako tukaje tubona nyina harimo n'imyanda kandi bwa mbere bwo baramanje barambwira ngo amazi yanyu amazi iminsi nabase kubera iki ngo kubera ko ingo kubera ko atera gripe ngo kandi bumva harimo akantu kanu kukuntu ikindi bongeraho ngo nuko aya mazi adafunze neza ku buryo ngo banakeka ko hari abavomeramo amazi ya robine asanzwe bakayagurisha abaturage twemwe icyo twasaba nuko ntuza ya Jibu uruganda rwa Jibu rwabasha gutunganya amazi yabo neza kugira ngo nabakira twebwe tuyaha bajye bagenda bishimye ejo bazabashe kugaruka kuri Jibu keretse agiye azara amazi afunze original ariko nabyo nari ya nayo babatwereka ko afunza mu majerekani ntabwo tuzi uko ategurwamo ni icyo nifuza nuko bayafunga neza hari ukuntu bajyaga basiringaho utunuza udusashe dufunze neza panino mifuniko ku buryo nta muntu ushobora kuba urabona kano kantu za kavinegere ukuntu kagafunze neza nabo kaba ariko bayafunga cyo twabasaba no kuyatunganya neza kugira ngo bajye bayaha abantu asukuye. Radio Disina TV 10 twegereye hamwe mu bakora amazi ya Jibu bakanayatunganya maze umukozi ushinzwe kuyatunganya atubwira zimwe mu nzira bakoresha bakora amazi meza bityo avuga ko bitashoboka ko batanga amazi adafite ubuziranenge bitewe n'inzira baba bakoresheje bayatunganya. Ni uvoma amazi hari mu mutu kudusenye yo prefitanye dufata kugira amazi yinjira mu kiyega ava mu kiyega yinjira mu kandi ga system bita plus clean nako gafata utwa tumwe twacitswe na ya prefilite tuvamo kava muri yo plus clean cinjira mu kita ultrafiltration membrane UF ifita mu 99 nibice 9 kumva nutu bakteri dutoya dushoboka ifata atwo dusigaye hari indi sistema dukoresha bita chloramine ni chemiko ya chloramine uyu niyo ikora sample bikabijana ku jana kicya za bakteri zanyu amazi abayize ujana ku ijana izo mpungenge zibaho ariko rero umukiriya wacu wese tumushishikariza niba guze aya mazi yacu hano hari akantu kabaho hejuru kagasiri kari agasiri nze hejuru twamushishikarize ko niba guze amazi hano agomba gufungura akara ko kariho mu gihe katariho birumvikana naho ndi muntu wabuga afite urutse twewe kumva aya mazi waba yashizemo pirate zo zibaho nta kintu hada pirate byo kuri ibi bibazo abaturage bagaragaza by'aya mazi twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwa Jibu tubandikira ubutumwa bugufi ariko ntibadushubije aba baturage bakoresha aya mazi bavuga ko hakwiye kubaho ubugenzuzi ku nganda zikora amazi ya Jibu icyo cyatumye twegera ikigo gishinzwe ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa FDA maze mu butumwa bugufi batwandikiye bagira bati ikibazo cya Jibu dusanzwe tukizi kandi turimo turagikurikirana dukomeje gukurikirana amazi ajyanwa ku masoko binyuze mu bugenzuzi buhoraho